turagushima Kristo, uhabwe icyubahiro. Turahimbaza neza yawe n'ubuntu bwawe bwinshi. Turashima kugira neza kwawe gutangaje. Turashima ko wabanye natwe duhaguruka tukaba twahagaze aha tugasanga n'abatuye hano ari amahoro, bameze neza. Ushimwe, uhabwe icyubahiro Mana. Ntabwo tukubwira ngo turi hano, urabizi, wabimenye kera. Cyo tugusaba n'imbaraga, dukoresha iby'ubutwari ukaba w'Imana. Iyo twegereje bituvamo bivure, imbaraga z'Imana ziganze muri byose, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Icyo gituma umutima waje utazatinya na gato, ntazarekura ubugingo bwaje ngo buzimire burundu. Ibyo yakoze nibyo biduha ibyiringiro byuzuye, kuko n'ibisigaye byose azabikora. Ubuzima hari byiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe, rimwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye no kubaho. Nyamara burya hari Imana isumba byose ibikora, yitwa Uwiteka Nyiringabo. Mu buzima hari byiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe, rimwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye no kubaho. Nyamara burya hari Imana isumba byose ibikora, yitwa Uwiteka Nyiringabo. Ashimwe. Amaso yacu yabonye byinshi, amatwi yacu yumvise byinshi, intambwe zacu yazanguriye kumukorera. Icyo akora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda. Imbere ye niwe wari byose twifuza. Uwiteka ashimwe, Uwiteka, Uwiteka, Uwiteka ashimwe, Uwiteka, Uwiteka ashimwe, Uwiteka, Uwiteka ashimwe. Imana yacu ni umugenga w'ibihe, imenya byose n'ibitarabaho, kandi igererana umuntu wese. Twotanga haleluya. Yego. Munyakira tugatanga haleluya zitatu zo gushima Imana. Oh, reka tubwire abantu nimero zitatu navuze. Tuzamure suri nzitange nitumara. Haleluya. Komeze amaboko aheke n'abari inyuma, tuzamure cyane. Turirimbane buke. Imana yacu kandi Imana we, Imana ya ai n'umugenga, imenya byose, imenya
tanga umwanya. Ukiona niko kwenye shida niombe. Haleluya. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Haleluya. She went